Yaba mana y'u Rwanda we niko yaba we niko yemwe ba December yaje mvasa mon Dieu mon Dieu mon Dieu mon Dieu Yaravumera inka nyinshi cyane Mbega kibuga nangera ukamara Itarembe Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka ntangire mbasuhuza abakunzi b'urugendo online TV bari mu Rwanda abadukurikiye bari hanze y'u Rwanda mwese ndabasuhuje cyane Imana ikomeze kubarinda. Nge nitwa Samu Gakire nkomeje urugendo rwanjye nkuko mpora mbibabwira nkunda impano kandi mu gukunda impano kwanjye ngerageza kugira icyo nkora kugira ngo muze abana bato n'abantu b'abanyabigwi cyangwa se babandi baba bafatiraho icyitegerezo mu muziki kugira ngo bijye bigenda neza cyane. Ngira ngo ku ruhande muri kuhabona umuntu bita ANGE. ANGE ni inshuti yanyu cyane mwaramukunze namuhuje na Makanyaga Abduru nari muri mwidenere ryo kumuhuza na mama wacu mama CECILE Kayirebwa. Ngira ngo nishimiye cyane kuba ndi hano mwakoze cyane. Uyu bamwita ANGE uyu bamwita Diane baravukana n'abavandimwe. Ngira ngo ANGE banze umusuhuze gihanze muzuze gihanze mama ngana ryatoka umfada Yaba mana y'u Rwanda we niko yaba we niko yemwe ba December yaje mvasa mon Dieu mon Dieu mon Dieu mon Dieu nishimiye kukubona nge numvaga bavuga mama CECILE Kayirebwa nkabwira Samu wazamuje na mucece wanjye nkirebera mucece uzambabarire wamuje na Makanyaga urabura kumuzana CECILE ase wamuje nawe. Yego rwose yego wakagira abana we nishimiye kukubona mama wambye nanjye nuko nanjye ndishimye cyane kandi ndatangaye pe mufite impano rero urabizi ukuntu wayikiranije n'uyu mwana wacuranza ngana rya hari n'utuntu nakubwiye ngo umunsi waje kugutaramira nanjye mfite ikibazo banze umutaramira umubaze nyuma ariko disi we wimunigana ijambo n'ukuri oya bafite ibibazo bari buze kukubaza abapanze abo ugiye kumuririmbira nawe atorese maze umfotorera abana neza agire ikigucika
natsinduza urakoze cyane urufaye Mbega abana beza murashimishije pe none ufite uburenganzira bwo kujya wamubaza mukaganira namuzanye utaza kubimbaza nyuma nahavuye ntabwo nakongera kubikora nk'uko nabikoraga mbere none se ngewe ikibazo nshaka kukubaza ni ukuvuga ngo nkunda kumva bavuga ngo mama Cecile Kayirebwa ni mama Cecile Kayirebwa cyangwa ni izina ryiwe ni izina ryanjye bashyiraho mama kubera ko ndi umumama w'abantu bose n'abana bose ejo urakoze cyane yego ma njye hari akaririmbo kawe nkunda ariko ntabwo nkazi neza gusa nayo navuze yuko samu naduhuza njye nzagusaba ukakandirimbira live hanyuma nkabyumva neza nkabisobanukirwa live mbese uzi ko byabaye ikinyarwanda hariho amagambo y'icyongereza abaye ikinyarwanda neza neza nakahema karimbo karavuga ngo ibyo ngusobanurira ni ibiki ndashaka ngo ndirimbire akantu gatoya numve ni urubambyi ngwe niko yitwa n'ubuhambereye ariko ye asobanukiwe biteye ubwoba yitwa urubambyi ngwe Ngeruka wewe mwinyonye munyikiriza rero nawe ubundi ntibikunda urebeshe hano mufatanye ngongera ucurange gatwishyire muri do hasi gato heza gato byo munsi icyo kibundo ntabakiririmbamo hejuru aho ngaho hose ngo abivemo manura gato bityo mvare bose wamanuye cyangwa kibuga nangeruka weye yaravumera inka nyinshi cyane kibuga nangeruka itarenga ntazararaye mama umva rero drama yenga ntazararaye yeza haciye bikumbanye ubusa yeza haciye bikumba yazihavunje umukenke rwose umva rero dore amazi ya nyanja hazihavunje umukenke yewe nkahavumbura inkwavu mama zarakubita ibizuru nanjye nkazikubita ibizinzo nyosa umva kibuga nanjye ukama udarenga ntazaraye shenge dore nari kuhira umunyu we maze haramuka ikibunda cyinshi
yeharamuka ikibunda we ikibugabuga nanjye rukamama dore amazi ya nyanja. Bravo. Rubambyingwe rubambyingwe harya ndanjye ndabaza rega mfite amatsiko menshi. Rubambyingwe rero ni mama niba babyita itorero bagira iyo bavuze itorero utekereza itorero ry'ababyinnyi cyangwa intore, ariko ni peloton, ni abantu barwana. Amenya barabaga Gasogi. Urabona buri mutware wese yabaga afite ingabo ze. Yego. Ingabo ze kugira ngo naterwa n'undi musozi cyari imisozi yarwanaga bashaka kugira ngo umwe agire imisozi agira aho yigarurira. Yego. Yego rero kiruga Rubambyingwe rero bari ingabo z'umutware umwe muri abo ntumbaza. Ni byiza cyane. Mama ngira ngo n'amahirwe tugeze wenda ko kugira ku rugendo online TV, hari ibibazo byinshi wenda usanga abantu bibaza ku banyamuziki b'abarejante cyangwa se b'abanyabigwi, nkawe cyane cyane iyo urebye indirimbo zanyu ukareba n'indirimbo z'ubu, navuga ko izubu turazumva ukumva iraryoshye ariko igahita imera nk'amashara. Amashara ni iki? Bikagurumana bigahita bizima, biriya ibintu bigurumana bikaze. Okay. Ariko wareba indirimbo zanyu ugasanga n'ubu ngubu ari abato n'abakuru barazikunda. Ubona ari ukubera iki? Ni iki cyabaga kiri mu ndirimbo zanyu? Nkaba ari byo bimenya, ahubwo ni mumbwire mwibuke. Ni ibihe birungo mwasigaga mu ndirimbo zanyu? Urusenda n'umunyu n'amavuta y'inka. Ugashyira muri na rwatungurusumu. Ibyo byose rwose. Ntacyo mba nakoze, nashyizemo ibyo nshoboye byose kugira ngo biyunguruke bise neza, n'amagambo meza akurikirana y'ikinyarwanda cyane cyane ibyo mbikomeyeho, n'injyana ikaguma ikaba ikinyarwanda, ntibivangavange ngo bijye muri Kongo bijye muri Tanzania byongere bigende bijye muri Nigeria. Mukabigumisha aho ngaho ngira ngo abigumisha mu njyana y'ikinyarwanda. Gose ibyo nibyo nkomeyeho. Umuntu aramutse arebye mama wacu CECILE KAYIREBWA, ubu ngubu umuntu niyakurebye abona uri umukecuru w'umusirimu, uracyaririmba ijwi ryawe rikaryohera abantu. Umuntu arebye n'imyaka ntagashobora kumva ko waririmba ijwi ryiza nk'iryo waririmbaga mu myaka. Uyireba imyaka uyireba hagana he? Muri iyo ndorerwamo. Imyaka ni imibare. Wagira ngo navutse areba akambarira. Imyaka nyibariye wenda kuko waririmbye tutarabaho. Ibyo byo. Mariyo dufite wenda nkavuga nti nubwo natwe tutari bato ariko nkavuga nti nimba waririmbye tutarabaho. Kandi nabyo rero icyo gihe mu utarabaho. Yego. Nigiye natangiriye kuririmba nari mukuru, ntabwo nabitangiye afasa kubitangira kugira ngo ibimenyekana bica mu radio. Yego. Nari mukuru rwose. Ubwo indirimbo yawe ya mbere igihe wayikoreye urabyibuka? Umva hari ubwa mbere rwose nca muri radio byari indirimbo, urabona jewe niza amashuri ya social. Yego. Hariya ku Karubanda Butare. Donc abo bitaga assistante sociale, dukorera amafoyer sociaux yo mu giturage, ibintu byo ngo nangiye kuva nkamwe go promoting. Avana cyanyo niziransetsa. Ibintu byo guteza imbere abakobwa b'amakumi n'abagore batoya batigeze mu mashuri, batize ibintu by'ibanze byerekeranye n'ubuzima n'isuku n'ubugingo n'imirire y'abana. Icyo gihe hari indwara yitwa bwaki cyane, ariko cyane abana rwose barwaraga bwaki cyane, bitewe n'ubukene gusa, kuko ntabwo ari ukuvuga ngo abana barwaye bwaki nuko bari bashonje cyangwa bataryaga ngo bahage gusa, ntabwo baryaga ibyangombwa byerekeranye harya amabyitiki ni intungamubiri. Yewe. Yego. N'intungamubiri zituma
indyo iba ishobora kubaka umubiri, ishobora kuba indyo yuzuye. Noneho bakirira ibijumba, bakirira ibishyimbo byo nta nicyo bitwaye, ahubwo babirindaga abana ngo bitera inzoka. Numve nawe, kubera ko nyine ibishyimbo biragubara bakagira ngo bitera inzoka. Ntabwo bitera inzoka, ahubwo nibyo mu bihingwa nibyo birimo iyo kintu cyitwa proteine. Yego. Proteine rero ni irema umubiri, ni irema umubiri nyine muscle, niyo ituma umwana akura neza akarumbuka ntagwingire. Akaba ari byo rero twigisha. Icyo gihe rero nibwo n'impano yahise izamuka, inganzo yawe yari kurimo. Twaririmbye muri Radio Rwanda. Radio Rwanda yari yaje ku ishuri muri école sociale, noneho bimwe basura amashuri, banahamagaye n'abari harangije, mbese habaye umunsi mukuru. Noneho ababikira rero niganaga na murumuna wanjye, yigaga muri iryo shuri nawe muri école. Ababikira rero bari bazi ko dukunda kuririmba cyane. Noneho rero basaba abana babaririmbira indirimbo, bahamagara jewe n'abo murumuna wanjye n'undi mukobwa. Turagenda tujya kuba bazana studio barayinstalla, Mbega turirimba yitwa Rubyiruko. Namuvandimwe wacu tugusezeyeho nene narahimbiye umwarimukazi wacu wari ugiye kugenda, bamuhaye invitation kera bavuga ngo bamwe muri ahandi bati mugende mujye none ujye kwigisha mu Ruhengeri cyangwa bityo. Noneho muhimbira indirimbo yo kumusezeraho, turayimuririmbira nk'abanyeshuri. Nako nka groupe nari narakoze aka groupe kitwa mu Gifaransa Cercle de chant et de danse rwandais. Mpamagara abantu babikunda kuririmba no kubyina, aho kujya gukina hanze imipira n'ibindi byose, tukajya hamwe tukigishanya turirimba. Icyo nashaka kugira ngo nkore rero nuko byambere n'ubu nyine no kuririmba, bya kabiri no guhuza abaturutse Rubavu, abaturutse Buganza, abaturutse ahandi hirya no hino mu gihugu, tujye twigishanya indirimbo za gakondo zituruka iwacu. Yego. Noneho tukazitunganya, tukazigira uko twumva twifuza, jewe nkazigira uko numva bibereye abantu bose, tukazigira n'imidiho n'amakoreografi Mbega. Nuko tukebera muri ibyo. Nuko nguko byatangiye ibyo kubikunda no kubikomeza. Kubikunda nabikunze kuva navuka hari simbizi igihe nabikundiye, ariko kugira ngo noneho mbigire aho ngeze hose mbikore. Ni indirimbo yawe wagiye muri studio rakora bwa mbere yamamaye iramenyekana ahantu umenya ari yo Rubyiruko. Na Juliana tugusezeyeho nyine. Manyene ndizo zambere rwose. Ubwo ntizakugize umusitari zihite zituma n'izindi z'amafoye rero. Amafoye haraje, urumva twamamazaga amafoye kuko twagira ngo duhangurira abakobwa n'abagore batoya kujya muri ayo mafoye. Yakwiriye u Rwanda, radio nayo n'urwego rwega hamiruza umuguke uyu mwanya nuwawe. Twahamagariraga abagore rero kujya kuri radio mu saa 5 nibwo yafunguraga, kugira ngo bumve ibyo bintu byose n'inyigisho zose zicamo. Nuko bayumva abagore bakavuga ete nababoye bati harageze mu gikoni mwakanyaga mutsasetirageze atugiye kujya. Baransetaga bakavuga ati yatwumvise indirimbo yawe tucana imbabura twihuta. Ubwo bayikoreshaga mu bukangurambaga bya kugira ngo bagane amafoye, bige ibyo bintu byose by'intungamubiri, ibintu byose byerekeye Mbega amagara amazima, cyane cyane y'abana niyo twari twitayeho. Nuko ugasanga nyine tushaka kubumvisha ko si ibintu byo gukira, ni ibintu byo kumenya guhitamo ibiryo. Ko bavuga ngo muravuga ngo tujye tuhabana inyama, ngo mama se ngo zifite amafaranga yo kujya mu isoko. Nda kujya mu isoko wazanye inkwavu ukajya ukuramo rumwe ukarubaga.
yego nje kujya mu isoko kubera icyo bari bazire ngo inyama zigurwa mu isoko ngo zigomba amafaranga ntoya ntabwo ari ibyo hari no mu bihingwa harimo proteine nko mu bisimba habamo proteine waje ugira ngo bidasopanya mu nda y'umwana ukabitonora bikaba igitonore yego nuko byari bimeze kubera ko rero nakuzaniye abana bawe ngo bagutaramire uyu munsi bagiye kugutaramira bambwiye ati turamutaramira kuze tuzi niza bone sibyo ko batazi gutandukanya mbona bancurangiye kare numva harimo uburyo ariko sibo bonyine abantu benshi bakunda kukwitiranya indirimbo zawe niza nyakwigendera Kamariza yego ubwo ngira ngo n'abantu bari ku iki kiganiro baraza kubimenya kuko hari igihe wumva umuntu anahamagaye kuri radio akayisaba nk'iyawe ugasanga ayise izina ritari ryo ntabwo hari indirimbo baba bari kumbwira ngo naraye ndose se yo siye nayo ngo twayifashe iyo ni Kamariza mama we reka ntabwo niba ibintu bihangano by'abandi oya ahubwo njye mbere nari nzi yuko Kamariza ari we CECILE Kayirebwa mama wakabyara ubwo nabisobanukiwe ubu ngubu nibwo ngibisobanukirwa ubu bakakanya bajye we Kamariza se shaho aracyariho akagira Imana karapfuye disi birambabaje biracyafasha yarasigaye buriya ngo hanze ntibapfa hari ikintu byakoze binini cyane ngaho dutarama Ange washiriwe se yego rero kareka ntugashirirwe ibyo ni biki arakubwira ibiki ngaho yirimbe mama niba yishaka kundi rero
spectacle ayikora wabonye ama expression byiza cyane. Mama yo ubonye abana bato nk'aba cyane cyane ukunze kubibona wagiye ubona ukunda kubona yubonye nka Ange na Pamela bari kuririmba nko mu gitaramo bakaririmba indirimbo zawe ukabona bacyusa ukabona n'abandi baririmba gakondo b'urubyiruko muri generation bari kuririmba indirimbo zanyu ntuhari nturi mu Rwanda wenda bibiri hari yubonye umwana yakoreshe concert nkiriya arimbye mu indirimbo z'abantu barizihiye ubifata uti ubwira ati baba bandirimbira indirimbo bihanga bare bandirimbira indirimbo se muzazimire Niko hari indirimbo twagushishura umva nababwira iki rwose kujya muri studio umuntu agasoma indirimbo yawe nta kubisabira uburenganzira muri studio byo n'ibindi kuko bigira ibintu nigeze no kubivuga rwose neza njya no muri ministeri ya culture kugira ngo dushinge ikintu cyitwa société de droit d'auteur mu burenganzira bw'umuhanzi mu buryo bwo kwikinira gutya ntacyo bitwaye mu buryo bw'ubucuruzi biragitwaye urumva kubera ko umuhanzi aba yarabikoreye yarabitangizaho amafaranga atagira ingano ntabwo ari ngombwa kugira ngo utere umurima kanaka yisarurira ibyo nawe urabyumva ibintu rwose amugani wa cya kinyogote ngo cyaravuze ngo cyasanze nyir'ibijumba yarayakuye kirarakara cyane rwose tugiyeyo narambiye uyu murima rusange azendure nibyo rero ni kimwe rwose oya ibyo bucuruzi byo ntabwo byemewe ariko ibyo kwiririmbira nuko birabera ndetse bo barahimbye kugira ngo kibishwe birabura ni byiza cyane ahubwo bintera ishema rwose kumva abana bazigana bakabishobora kandi bakabikora neza ikibi n'uwabivangitiranya akabigira ukundi ujya ukunda kumva indirimbo za bubu ndazumva hari indirimbo se zincaho ndazumva uzumva uti ibyereranyije abiterwa neza arizo di hari nziza nubwo ziba zifite indi njyana tutamenyereye ariko nibura akaba yarahisemo nk'amagambo asobanutse atavuga yandi harya agira gute ahitinga hari imvugo igezweho y'ubu bajya bakoresha hari uburyo mbere bavugaga ngo wenda umuntu yaririmbye amagambo adakwiye babisize mu mvugo y'ibishego amagambo adakwiye nubwo ni nkayahe ni nk'amagambo reba nk'indirimbo bambwira y'urugero ujya wumva nk'indirimbo wenda n'urugero za Bruce Melody yenda numva ubasha gusobanukirwa ibyo aririmba rimwe na rimwe urabona ndabyumva nkajya kuri YouTube nkiyumvira ariko tuvuge reba iyo wambwira wowe mbwira iyo wambwira nk'indirimbo imwe nakubwira irimo ibyo bintu hari nk'indirimbo cyo kukimuva mu ibishego ko ari kirundi iteka Abanyarwanda iteka barabanga ibishego kandi ibishego ni kirundi harya heruka iyihe hari Bruce Melody hari Mico igare hari Bruce Melody yaririmbye iyihe kinyafu ntayo magambo ikinyafu se niki munyafuza niba yagukubita abana urashaka kuvuga uwe munyafu mu ndabizi se barabiririmbye ubwo nageraga ngo baze nk'ubwoko bw'izo ndirimbo ubwo turaseka iki nabo bumva icyo aba ntago babyumva baba babizimije ubwo nashaka kumva ko kubera ko babizimiza rimwe na rimwe hari igihe mvuga ngo wenda nk'abana bato ntibabyumva nkatwe turi muri generation zimwe birashoboka ko dushobora kumva ibyo baririmbye ariko ugasanga nk'abana bato n'abantu bakuru ntago babyumva kuko hari amagambo dukoresha muri generation ubusanga bajya barikoreye yego twikoreye mwihimbiye ugasanga bigoye nk'umusaza kubera ko atari muri generation akavuga ati ubwo se baravuga ibiki avuga ati nk'ibi bashatse kuririmba ibiki bamwe bati ko bicuruza se bitwaye iki oya ariko ntabwo kuri kwimana ibyo rero gucuruza kuvanga ubu hari hajya babyita ngo talent
oya panatara inspiration ubuhanzi n'ubucuruzi bikugiriye akamaro ukabicuruza kubera ko kugira ngo bikujyane muri studio kera ntabwo bajyaga muri studio twaririmbaga dutaramye gusa kandi tukabimenya bakamenya ko kanaka babyina neza bakamenya ko bari intore bakamenya ko kanaka ari umuntu uzi kwivuga cyane cyangwa uzi kugira ibisigo cyangwa uzi kuvuga amahamba n'amazina y'inka ibyo tukabimenya ariko icyo gihe byari bitaracuruzwa icyo gihe noneho rero aho biziye bigize icyo bikuzanira se ko nanone kugira ngo bijye hanze uba nawe waciye muri studio kugira ngo kubitangaho amafaranga kugira ngo bisohoke biba bifite processus ndende ni ngombwa ngo bikugarurire nawe naho ubundi wakora iyo ngiye yagushiraho karekeriyo reka twiganire hari nk'indirimbo zawe ngira ngo abantu benshi baba ziba zirimo n'ikinyarwanda naba hari indirimbo baba bari kumva marebe bakambaza ngo nyumvira ngo ikibatsi se noneho cyo ni iki mwakagira imana mwako ngo nayo cy'amafaranga abaye gatatu ibyo se nigeze binabitekereza oyashenge ntabwo babyumva ni ikinyarwanda gikuru ariko ni gikuru ni ukuvuga ko cyavugwaga mu buryo busanzwe n'abantu ariko n'ubundi cyagombye kumvikana ababyeyi bakabisobanurira abana ikibatsi ni ikibatsi cy'umuriro iyo bacanaga umuriro ukaka cyane kwa kundi kirya ni ikibatsi none mwarimu bizi se barabibabwiye ntabwo nari mbizi icyo ni ikibatsi rero ikibatsi kimpama mu gihumbi ni bene aha igihumbi rero bene ariko ubwo iwe ibyo yavugaga ikibatsi cy'urukundo ntabwo yavugaga ikibatsi cy'umuriro bacana hanze kimuhama mu gihumbi no kuvuga ko yagize ayo marangamutima yo gukunda uwo mukobwa amurabutswe amukubise amaso mareba atembaho amaribori naramubonye agorora ikimera kibutsa ndebye ndoye icyo kibibi ati cyamubimbuye mu buranga kikamurangiza mu gituza kikamutembera mu kondo ati numva inkongi ndemye mikombe kibatsi kimama mu gihumbi ntiwanyiranura ibihinda kampa umwanya wo kumuhimba donc ni ibintu by'urukundo ati namuhera bugihumura umunsi kiranye muhogeyeho niyo mpamvu nawe ngiye kujya nkoresha ikinyarwanda nk'icyawe mpanga oya ni byiza ni by'igice kinyarwanda kandi ikinyarwanda ni cyiza umuntu agomba kukimenya neza ntajya amenya ibyo guhitinga no kugira gute no gutwika yego gutwika bigezweho oya kumenya icyo bivuga no kubikoresha mu rubyiruko ntacyo bitwaye ariko nibura n'ikindi gikuru ikinyarwanda cyiza nako ntabwo ari ukuvuga ngo ari gikuru ikinyarwanda cyiza nacyo mukakimenya byiza rwose cyane ubwo munaririmba ubwo muzageza igihe muhimba mureke kwigana oya mwe kubireka ariko muhimbe n'izanyu ni byiza cyane Diane ngiye mfite ikibazo nshaka kumubaza nyine nkurikije igihe watangiriye nyine uririmba tegereza ko angana mbwira ngo igihe nahereye kugeza n'ubu nyine uko ndi kukubona nyine urasa nkaho ugeze mu zabukuru cyane kuri na mama nyine urabyumva na nyirakuru w'abantu ego kuba iryo jwi ufite njye nkunda kumva indirimbo za kera nyine nkunda kuzibona kuri YouTube zawe nkazikurikirana nkazireba noneho nareba nk'ubu nkabona byose ni bimwe ijwi nta cyahindutse ni irihe banga ukoresha basi kuburyo nanjye nta banga ririmo buriya rero iyo ubikunda yego uraririmba waba wenyine waba ugenda mu nzira ureba nta muntu ukureba nyine utagira ngo uri umusazi yego wahuriho mbega birizana ukumva ushaka kuririmba ibyo rero kuririmba nabyo gukoresha umuhogo birawantana bituma ugumuka ukagororoka ariko hari n'ibyo wirinda kurya cyangwa kunywa aya habyo ndora n'ukuri cyangwa kari abantu baba bafite tara yakoresha ibiyobyabwenge akazagera mu myaka ya zabukuru oya nta biyobyabwenge ndavuga ibintu by'intungamubiri bisanzwe nk'ibyo turya ibishyimbo n'ibijumba
n'imboga n'ibindi byose byangombwa oya byo ngibyo byo by'ibyoga by'ibitabi no none kubyirinda rwose yani twagiye twaje gutarama uyu munsi Ugiye kuririmbira indirimbo yawe bita agasaza. Ntabwo ariye agasaza gashiramanga agasaza gashiramanga ni ukuvuga ko ari byo barayiririmbye yenda mbere muri za media ariko ni ya kera sinzi aho iyo nayikuye ni kwa kundi ugenda hari izibazo ari z'umuntu yihimbiye cyangwa na Toto Masamba yaririmbye ariko nyuma cyane kuko niyo yatangiye kasete ya mbere nakoze muri 81 tekereza mwari mwicura bindi mwebwe rwose bwari ubwa mbere njya muri studio ntangirira kuri ako gasaza gashiramanga ndabakunda ibihangange ya Sentore Mariya batemba hamaribure buriya n'igisigo cya Rugamba igipande cy'igisigo cya Rugamba kirekire gitwa Mariya batemba hamaribure nakuyemo amagambo make kuko ni kirekire cyane hazaririmba bakakurambirwa bakajya bava muri sale bakigendera n'izindi rero nagiye nihimbira agasaza gashiramanga kasanze inkumi byanjye gatebye kunyoza ibirenge urakoza na Nyabarongo ayiye Nyabarongo umugezi utemba uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none sinarinze uko inda riryana nabitewe na nyina wundi narabwiriwe ndaburara nihizirika agashumi mu nda ayiye ndabaza aho ziragatwara uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none Yesu umuntu yaruse byose naho nyina arabibuza niyo mwaba mutabanye murahuruka mwibwira ayiye n'uruhanga rwuje urukundo uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none igihungu cy'icyomati kimwe kitagira iwabo cyabonye ubukwe butashye kiyambaza ryangombe uratsindira iki gitero ayiye mu gitondo ndaguha impamvu uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none uramumihorere none hano bana mwakakira imana agasano we niko mwembi muracuranga
mwembi mukaririmba mbega urugo rwahiriwe uriya mugabo ni wowe wabigishije ni papa wabo yego ti nawe se mama we muri ibyo bintu byose azi iki mama azi gitari bese no kubyina traditionnel mais magnifique mbega urugo iyo musaza wabo uri hagati y'aba babiri nawe ni wowe wanabanje kumenyekana bwa mbere yego yaranucuranze cyane ariko mwamuzize hedi na televiziyo zagiye zimutuye musaza wanyu mwamutsizeho bamwita Jimmy Mulisa nawe abashije abantu baramumenye cyane n'umwana kuki sati ataje dizwe uyacuranga yikoreye gitari ego harya kwa kundi bacurangira inyuma ega mbega urugo mbega umuryango nyampaye ngada afite orchestre mu rugo ndakurahiye umuryango w'intore rwose birashimishije aza kwibagirwa indirimbo ni iyihe oya yindi utazi ya ndirimbo ayo mwibutse bayita inganzo yitwa inganzo ntabwo mwibutse samuwamba bariye baso kanyibutse ugomba kwibuka ibyo ni ijambo rya mbere uvuze ngo niyo samunyibutse mbega nashimiba yabaye nyinshi ngo wagize ute nashimiba yabaye nyinshi nanyibutse ngo nanjye ngo gushima ngo ndashima yabaye nyinshi samunyibutse bayita umunezero iyi umunezero iriya ndirimbo umunezero kiriya kinyarwanda ntabwo nyumva neza ndagira ngo nsobanurire iriya ndirimbo umunezero ntabwo ari ukuzinga umunya iriya ndirimbo ngewe amagambo ntabwo mba nyumva inganzo ni mu gifaransa ni inspiration ariko inganzo ni ukuvuga ngo mbega iyo byakujemo uri umuntu ukunda ubizi ibyo ngibyo ukumva ugomba guhimba ikintu ari igisigo ari indirimbo inganzo iba yakujemo ikakwiramo noneho nkavuga ubwo inganzo yasobetse n'umunezero urumva rero umunezero ni ukwishima birenze ingoma nizivugire rimwe amakondera zikimbe ibyo byose ni ukuvuga ngo habe umusema bintu cike abantu bavuze ingoma abandi bavuze amakondera mbese imizika yose ivuge habe igitaramo koko maze kirimo iki kibe cyiza inspiration ya ndirimbo yavuye ku iki inspiration inganzo yo kugira ngo yandike urumva ndavuga turangisha byose nyirohonye n'impanda n'ibivange biburuhuso mbega aho rero niho ruzingiye wa mugani wanyu mbega ibyiza bimpimbaye mbega ubwiza n'uburanga mbega impano y'Imana ibyo ndibuka neza ko byagenze iwacu hari Remera hariya mbere ya Museya niho hari urugo rwa data rimwe rero nagiye tukihubaka ngo harangire noneho ubwo nari naje byanzanye kugira ngo ufashe papa ibintu byo kurangiza iyo nzu nsigaye bayitashyemo bavuye yarakiri mu nzu ya leta yari mu directeur wa prison hariya iriya centrale ngira ngo mpamwe noneho nkazinduka rero nkajya kureba abakozi n'ukuntu ibintu bigenda noneho rimwe ndavuga ntumva ubwo twazaga twagera saa yine abakozi akaba ari bwo baza twagera saa tanu akaba ari bwo baza urumva tuvuye i Kigali mu mujyi hariya rimwe mbwira umusaza wanjye na murumuna wanjye mva rero mbabwire muzane imisambi amatara n'iki tugende dusase hasi tujye tubyukiraho kugira ngo abakozi bazinduke nabo nkabyo rero nkajya imbere y'umuryango kugira ngo bamenye ko umuntu abyutse hari mu rukerera rwose nka 5 nka mbega nka saa 11 ubwo rero haba hatangiye kuza akazuba mbega umwijima utangiye kugenda
ndeba rero ubwo mpagaze imbere y'umuryango ndeba hakurya ndeba u Rwanda n'ukuri numva bine biraje nanjye vuga ngo amarangamutima ndi mujya muvuga by'amarangamutima numva ibintu binzamutsemo ndeka ndatangara mbese binzamukamo rwose ntashobora kubihagarika igihugu bwanjye nkuko mbega ibyiza bimpimbaye mbega ubwiza n'uburanga mbega impano y'Imana urumva n'u Rwanda narebaga nirwo naririmbaga yego ubwo rubyuka hari ryari wa mugabo we za muri za 80 ni imbere muri za 81 ndibuka ko 81 nibwo mama yitabye Imana ubwo twari twaragiye kumushyingura tutarahatura tumushyingura mu gikari aho rwose noneho tuza kuhatura bashaga ngo kumushyingura sinzi yo mu rutoki no hirya no hino papa aravuze ati ni umukobwa niko yitwaga ati ni umukobwa mu giki guhiye ngo mu murima ngo mu rutoki ateye shoka naze hano n'urugo ahubwo we ngo yashaka bana yanjye ngo baramutangiriye abagabo inshuti ze baragerageza yashakaga ngo icyumba cyabagenewe aba ari cyo bacukuramo icyumba cy'uburiri niko tukita icyumba cy'ababyeyi yego ngo ari cyo bacukuramo nyabo akantu inshuti ze bavuga ati mva rwabaga urugo rwanyu ubu ngubu n'urw'abana abana gushyira imva mu nzu ati nawe wikabye noneho ariko ntabwo arenga hangati nta rutoki n'umukobwa ntarenga yari mu gikari rero nkuko nyine hano haba hari inyumiri hariya bene aha niho twamushyinguye nka hariya turahamwubakira tugira dute ibyo rero nicyo gituma nicyo gihe nabyukaga kare nkajya imbere y'umuryango nkareba urwo Rwanda niho byanziyemo iyo ngiyo n'ibyo wambazaga yego ahubwo wari uvuze hari indirimbo uririmbamo ngo iwacu cyane yewe nayihimbye vuba ndiriye nari mvuye ino bwa mbere urabona kera hari igihe byagoranaga kuza badashobora kuduha n'amaviza kubera ko twitwaga impunzi noneho bukeye dukora ibyangombwa byose kugira ngo tugire baduhe nationality y'ababirigi ukaba rero ufite nationality y'ababirigi u Rwanda rwarabyumvikanye naho nabo ukaba ufite nationality y'ububirigi na nationality y'u Rwanda ukaba ufite byombi n'amapasiporo abiri ukaza rero icyo gihe nibwo ari ubwa mbere nyine umuntu aje aciye Ganombe cyane mu ishema ryinshi koko ubundi twacaga hehe wakagira Imana mwamenye amahera twacagamo kugira ngo tujye kwisurira ababyeyi ukaza ukururukira kuri Goma ugaca mu Makuru ukinjira ku Gisenyi ukagenda ukacaza aho ngaho nkubwira bya Nyabugogo nkubitanya amaso na Nyabugogo Kigali yose iransekeranya ubu ijoro ry'inyenyeri bihumbagiza n'impumuro yawe ndayimenya nuko byabaga bimezanye ibintu bigahinduka bigenda bihinduka bitunganya rero bitungana aho igihugu kigiriye amahoro umuntu akagenda akagaruka nta umukomye imbere nta umuteyeho amahane yego navuga ko uri umwe mu bahanzi bafite ndetse n'indirimbo zafashije nagira ngo mu gihe cy'urugamba rwo kubura igihugu ahara hundo mu petete ndi hari zona hari zona himbye turaje burya rero si yanjye ariko barayinyihera abantu bose maze niyo mu mama witwaga Karigirwa Jeanne kose ntabwo yarigeze hari abo umuririmbyi uzwi ariko yarafite impano gusa ntiyivemo ngo mbesagire ubwo iyo wakoze muri icyo gihe ni nk'iyihe yiyihe muri icyo gihe nyine muri
mu ndirimbo zateraga murare ingabo zaziri ku rugamba inzozi izo narose bari bakiri ku rugamba izo narose se bagenzi narose inzozi nziza z'urwihererane ngo ko heza niyo inyenyeri byihariye ibicu maze nkarota imana imbonekera ijambo gicu cyiza kibengerana yita iwangaye gutinda ntuzahangaya guhera urumva mbere nari nzi ko sinzi ahantu twayicuranze ndi kuyumvisha aba bana indirimbo umunezero umuntu aravuga ngo iyo ndirimbo niyo ngo twayumvaga kuri radio muhabura uzi impamvu abantu ahubwo bashobora kuba baragize ngo nayo muri icyo gihe umuntu yarayumvise arayikunda cyane nzi dayeri binaha ngaha nawe yari mu nkotanyi arayikunda aragenda ayishyira kuri ya radio muhabura akaba ariyo rero itangira radio muhabura babifata batyo rero ni vyiza cyane Ange wasinziriye ntabwo nasinzira ntabwo wasinzira uri kumwe nande na mama none se mama wakubikiriye ntiwasinzira nasinze ariko ubwo ari ubwa mbere ntabwo nasinzira nkakubikira kayaje mama kayaje wasinzira pe ariko rataramisha abana kuri aya manywa ko batarama nimugoroba wowe hari ubwo ariko ntacyo kubera ko nabyise ko nazanye abana ngo bagutarame oya nibyo nuko shyira ku munwa di muherekeranya neza pe mama Bambara mumyani muvuze impundu bagore bamajije mugane ku ruhimbi wapfete nyamushonga ako hari akabazo nshaka kukubaza abajournaliste babaye bose hariya ngo na nyiragicari yakunze bucyana byabayeho ko nyiragicari akunda bucyana cyangwa ntago byabayeho oya ubwo burya biba byarabayeho biba byarabayeho kugira ngo abantu babizine biba byarabayeho ako ubwo bucyana yari umuntu ubwo bari bise izina nye ni bucyana nitwa bucyana ni izina ry'ikinyarwanda ako baracyariho oya numva ntabwo mbazi rwose ngo nakubwira ko bakiriho ariko byantangaza oya ubwo nukuva ko hariho kantu kabayeho kandi nyiragicari akuzura na bucyana noneho abantu bakabibyina rero burya byose biba bifite imvano biba bifite aho byaturutse ndasobanukirwa nuko asobanukirwa inshuti yanjye ndafite akabazo ngaho arivuga ngo
ngo mfizi yanjye bivugira mu gituza igituma nyikunda yananiye abagambanyi. Yego. Ntabwo njya menya icyo bivuga. Burya ni imfizi y'umuntu aba mbega yivugiye nawe kubera kuyikunda. Imfizi yanjye rwivugira mu gituza, icyo ni ikisingizo cy'imfizi ye. Yananiye abagambanyi n'abantu babagome babashaka wenda kuzishimuta, gushimuta no kujya kwiba inka ahantu, yananiye abagambanyi. Njye najyaga ngira ngo ni ikimasa iki kinka baragera. N'ubundi ni imfizi ntabwo ikimasa ni igitoya kitaraba imfizi ni inkuru. Nego ikimasa kiba cyarakuze cyamara gukura kikitwa imfizi rero. Sobanukirwa nshuti yawe. Nk'ubu ubonye abajene bato cyane cyane abakobwa bafite impano, ni icyo wababwira? Hari n'abazaba bari kureba ikiganiro wenda bari mu cyaro bari ahandi, icyo babwira bashobora gukora gishobora kubafasha bibuza kuzagera ikirenge mu cya mama Cecile, byibuza bamwe bakajya bavuga ati habayeho umuhanzi yasize ibigwi. Umva ni impamyi cyangombwa nukugira cyangwa ni ukubikomeza ntimubireke, kuko bwa mbere ntimwanabireka kubera ko mubikunda. Nabibabonyemo rwose murabikunda ntimwabireka, mukajya mugumya mukabikinisha, dore muranacuranga kandi mwembi ni igitangaza mungana mutyo, mufite amajwi mukagira no kwikiranya mu buryo mushyiramo n'amajwi ya kabiri byizanye. Nabyumvise ko ari ibintu byizana rwose, ari impano mufite. Nuko utabireka mukabikomeza, mwabona akanya mukabikora, mukajya mubyikorera mwitaramiye, mukajya mubikorera ababyeyi, mukajya mubikorera abagenzi banyu cyangwa se abandi bashyitsi bo mu rugo, bigatuma bikomeza bikababamo. Noneho mukazagira igihe mwaba mufite nk'ikintu wifuza wumva ushaka kuvuga, ukazagira igihe mwihimbira indirimbo zanyu n'amagambo yanyu. Mwakumva hariho hano muyobya cyangwa mutazi ukuntu mwabivuga mu Kinyarwanda, mukabaza hano umuntu mukuru, mukabaza papa, mukabaza mama, turi ikintu wakivuga ute, wagitunganya ute kugira ngo ugishyire mu nteruro nziza. Bityo ukabikomeza. Iyo umuntu abishyizeho umwe abikunze, nta mwete mwundi mwinshi, kuko iyo bikunda birikora rwose, urabikenera wowe ubwawe. Hanyuma iserezo rero mukazareba ikindi cyo mubikoza n'ibiki. Hari ubwo muzageza igihe mwakura mukareba icyo mwabimaza wenda kikagira icyo kibamarira. Ariko ubundi rwose urukundo rwabyo rurahagije, ko rurakugaburira umutima wawe. Kwamamara kiragiye, wenda watangiye kumenyekana ukiri umukobwa, nta kintu byigeze biguhinduraho cyangwa se kubijyanye ntacyo byampinduye. Wumva rero uzi ukuntu naririmba indirimbo ngo muri radio tugomba bifite ikinego. Kuba imama y'ibana bwa rwa mbere navuga ngo n'ubwa mbere hari abakobwa baririmba muri radio Rwanda, kubera izo ngizo baje gufata mu ishuri, ababikira bakazituririmba agenda muri umuna wanjye, bakavuga ngo abakobwa sinzi ubwo bigeze kwatura, baravuga ngo ni abakobwa barwa abagabo. Ye baba datawe, turavuga tuti papa azavuga ngo mwarasaze musigaye mujya muri radio mukasamaguza, nuko sinzi ukuntu banamuteke, kandi we yari umuririmbyi rwose, ntabwo yajyaga habyo byajyaga kumutwara, ahubwo byajyaga kumutera ishema. Twebwe twabigize imyumvire mibi. None kumenyekana ntabwo wabishakaga. Uyu mfati twaratinyaga ngo bazagira ngo sinzi ibyo twari imyumvire twari dufite. Kera hari hakiriho no kwitinya umwana w'umukobwa. Yego, umwana w'umukobwa ujya muri radio ukagira ngo kandi ntibavuge nyirayudi, kubera ko nyine ari orchestre yose abamucurangiye abagize ute bakavuga nubwo ari we waririmbye ari we turi kumvamo. Iteka haba harimo muri biririmbyi uririmba kameme, ibindi bika orchestre bahishaga siki icyo gihe. Ubu nawe se arafite isoni ko nta muntu w'umugabo ntacyo byari bitwaye. Kiragiye byabaga byoroshye kugira ngo umusore abe yaza kuko gutereta umuntu w'umusitari uririmba, ntibyabaga bigoye cyangwa ntibitinyaga kumva ko umusore ashobora kuza arebe nk'umuntu w'umukobwa uririmba wamenyekanye ufite ijwi ryiza mwiza. Ibyo ko bitinzeho ngo mwiza niko amagambo agiye mu
magambo ntabwo abasha kuzavuga uko mubikunda ngeze aho ndahatinda cyane azavuga uko bikwiye ubwo ndi kugira ngo turabe muri kirangiye oya witeka uwo nguwo aba ari mwiza w'uwo muntu yego uko biri kose iyo ubonye nk'ubu ngubu rero nk'ubu ngubu imyitwarire y'abasitari bacu ubibona ute abiterwa n'uwo ari we di abantu bose abantu ntabwo bitwara kimwe biba bitandukanye ariko n'ukuri nta biteye ubwoba cyangwa isoni nzi nakubwira ngo kanaka ngo namuhana iki n'iki hari ibintu byo mu bukumi bwawe cyangwa se mu gihe gito cyawe ujya ukumbura fadiyo byinshi genda samura tsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire